Turabasuhuje cyane, amahoro y'Imana abane namwe. Ni jye nanone ugarutse kuri VTV Show muri ya gahunda yo kwiga kwitunganyiriza umutobe w'igitoki, ariyo bita banana juice cyangwa se jus de banane en français, mu Gifaransa. Uyu munsi rero tudatindiganije tugiye kubereka step cyangwa se étape ya kabiri cyangwa intambwe ya kabiri yo gutegura jus y'igitoki. Ntimucikwe rero, turatangiye. Mukomere cyane rero, nanone twongeye twagarutse. Ubushize duherukana turi kubereka uburyo bwo gutegura igitoki, twahereye ku bwa mbere aribwo gutonora igitoki. Uyu munsi rero tugiye kubereka ibyo bakoresha mu gihe bari kwenga. Nyuma yo gutonora abantu batangira kwenga, rero bakoresha ibyatsi. Ngira ngo murabona uwo mugabo ko ari gufata ibyatsi. Rero ntabwo ari ibyatsi bibonetse byose bakoresha, ahubwo bakoresha amoko y'ibyatsi agiye atandukanye. Hari abakoresha inshinge bitewe n'uko zihaboneka, hari abakoresha setariya, hari abakoresha umukenke ndetse n'abakoresha vetiver. Ibyo byatsi rero mubonye babyita vetiver, nibyo bagiye gukoresha benga. Rero ntimugire ikibazo ngo ese uriya muntu ngo ari gukora mu byondo, gukora hasi, uriya niwe ugiye kwenga. Buriya arimo arasasa kugira ngo abone aho apfukama yenga, arakaraba nimuhumure. Hanyuma rero hariya ni aho ari bupfukame arimo kwenga. Gupfukama se ntimubizi? Uramubona azanye ibyatsi agiye kwengesha. Biriya byatsi nibyo yifashisha arimo akanda ibitoki. Iyo abikanze bikanoga rero bivamo umutobe. Reka dukurikire turebe. Uramubona neza, yego. Iyo niyo processus ikurikiraho yo gushyira ibyatsi mu muvure, babyita gushora, noneho bagatangira gukanda ibitoki. Murebe neza, mwitegereze uko babikora, mwitegereze uko babikora, abandi nabo barashishikaye baracyatonora, uriya yatangiye akazi ko kwenga. Mwamubonye? Mwamubonye? Nta ni kuriya tu. Iyo niyo step ya kabiri, ufata ibyatsi ugashora, wamara gushora ugatangira ukenga. Kwenga ni kuriya benga. Yego. Murakoze cyane rero, aka nako ni akandi ga step, tuzagenda tureba uko tugenda dukurikirana. Imana ibarinde, turabakunda cyane. Mukomeze mukurikirane filime dushyira kuri uru rubuga rwacu rwa YouTube, arirwo VTV Show, ati Vanessa TV Show. Mukomeze mukore subscribe, like, share, mushyireho na comment. Muri imbaraga zacu, mwe muduhe umurava wo gukomeza gukora ibyiza. Murakoze cyane.